Yakoze ibikomeye. Niyo mpamvu abana bacu bataratubaza ngo twababyariye iki. Abikubajije wasubiza iki? Uramwambika bodaboda, abandi bambara inkweto za 30, akanyurwa. No guteka akawungu uyiteka wibereye mu mavuta. Tugiye iwacu, muze singiza umuco, mushimira Imana, muyikomera amashyi. Ntacyo nyiri umuzabibu atakoreye uyu muzabibu. Umurongo gusa, ubundi tujye no mu nsanganyamatsiko mwateguye muri iki gitaramo nziza. Zaburi 143, umurongo wa 5 n'uwa 6. Duhuze iyo mirongo iri mu bitabo bibiri bitandukanye, twumve icyo Uwiteka avugana natwe muri iki gitaramo cyo gushima Imana. Reka nsome Yohana 15:8 ku rupapuro rw'111 mu Isezerano Rishya. Haranditse ngo: "Ibyo ni byo byubahisha Data, ni uko mwera imbuto nyinshi, mukaba abigishwa banjye." Imana idufashe cyane, amen. Zaburi, insanganyamatsiko mwateguye muri Zaburi, umurongo muri kugenderaho 143, umurongo wa 4, umurongo wa 5, haranditse ngo: "Nibutse iminsi ya kera, nibwira ibyo wakoze byose, ntekereza imirimo y'intoki zawe, nkuramburira amaboko, umutima wanjye ukugirira inyota nk'igihugu kiruhijwe n'amapfa." Imana idufashe cyane, amen. Reka twongere tuvuge amazina yacu. Ni umuco mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana kugira ngo abantu babashe kumenyana. Byashobora kuba hari abinjiye nyuma bamaze kutwakira, twongeye kuyavuga ntacyo byaba bitwaye. Nitwa Niyonshuti Theogene, ndi umugabo, mfite madamu n'abana bane, abakobwa babiri n'abahungu babiri, kandi n'abana beza basa nasa. Abana banjye turasa. Ntuye mu Gasyata, niho nari ntuye mu minsi yashize, ariko ubu nsigaye ntuye hirya Kaje Vuba. Urumva ni kimwe byose, buriya si kimwe ra? Ariko nkorera umurimo w'Imana mu itorero rya ADEPR, paruwasi ni iya Muhima, umudugudu ni Kampozo, niho nkorera umurimo w'Imana. Twishimiye kuba muri iki gitaramo cyiza cyo gushima Imana. Ndumva ari ubwa mbere ngeze hano ari ku cyumweru, ariko nigeze nza mu materaniro yo mu mibyizi nigeze mpazi. Umushumba ndari kare yari arimo ambaza ngo: "Mbese urahazi?" Njye ndi umwana w'umujyi, kereka karitsiye ivutse vuba, wenda nko muri iki cyumweru. Umuntu uzi no ku isi ya cyenda, mbariza ukwegereye ngo: "Ku isi ya cyenda urahazi mwana?" Ariko njye ndahazi, uyu mujyi ndawuzi kabisa. Nagiye mbonamo abantu twasenganye hano. Hari umubyeyi hariya nabonye, nongera kwibuka iminsi ya kera twataramanye muri za Kiruhura. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Imana iravuga igasohoza. Iyo umpamagaye mu gitaramo cyo gushima Imana, niyo ntategura ngo njye mu mirongo myinshi, njye bwanjye mpagaze imbere yanyu ndamashimwe. Hari umuntu wigeze umbwira ngo: "Ntukajye utanga ubuhamya, ngo urwego ugezemo ngo si urwo gutanga ubuhamya, ngo Imana yaguhaye impano yo gusobanura ibyanditswe, ngo ntuzongere mbese ngo ujye usoma Bibiliya ngo uyisobanure." Bati: "Mbabarira, umunsi nari nambaye ubusa wari umukire, kutambaye ipantaro ngo nambare. None se umunsi basohoraga mu nzu wari ufite ibipangu, n'ubu uracyabifite, kutacumbikiye muri anegisi imwe ngo ubu unyurira byibuze uvuga ati ntukabivuge? None rero ni Yesu wabikoze. Rero ntabwo wambuza kubivuga ngo bikunde, ntabwo wambuza kubivuga ngo bigire gute, bikunde, kuko niyo naceceka. Iyi mpeta nyambaye kubera Imana, kuko nabonye unyemera. Iri koti ni umukristo waridodeshereje. Uyu mukanda nawuguriwe na sister wo muri Belgique. Iyi shati nayihawe na korali ya Kimisagara National ejo bundi mu gushima Imana." Njye ubwanjye n'uyu mubiri, aya matama mubona n'iyi nda, haleluya. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Ndabashimiye ko mwandaritse ngo nze tubane mu gitaramo cyo gushima Imana, cy'amashimwe, tuvuga ngo: "Mana, aho ubaye ugereje ikora, tubaye tugize gute tugushi nawe." Aka gasura ni Yesu, ni Yesu. Bonye abana bamaze kurya umuziki hano. Kuririmba byaranyihishe, ntabwo nzi kuririmba. Reka nimwandenganyaga, mwarepetaga ndi gucoma. Rero urumva, ariko mujye muwurya, mujye mukata uko mubyumva. Uri kubyumva n'ingoma, mumanuke gake. Ubundi none se hariho abazakritika ngo murabyinira mu mubiri, bo bawuvuyemo se? Ubundi se n'iki wakora ngo unezeze umuntu? Urabyibuha ngo wayamaze, wananuka ngo waranduye, waba mugufi ngo urareshya na ka gasuka kabagara, waba muremure ngo urareshya n'ishyamba ritagwamo, maze waceceka ngo rirata, wavuga ngo wishyize imbere nk'akaguru karwaye. Ntacyo wakora ngo unezeze. Wukate bicaho byaga, pfa kuba ari data uraba uri kuwukatira byose. Twese umuntu uri sehashi kandi ruguru urimo serumu yaza akanyeganyega. Mu kwa mbere waraturinze, mu kwa kabiri uraturinda, kwa gatanu uraturinda, no mu kwa 12, no mu kwa mbere. Mbese ubwo mbuze injyana mbishyiramo, ubwo nari ndimo nshaka igitero, ubwo ndaririmbye bihwaniyemo byose. Ariko tuyikomera amashyi nubwo byari bikomeye, ariko twabonye Imana, twabonye Imana. Nta Satani watuma tutavuga. Umva, nta rwitwazo, mbese nta mutego Satani yadushyira imbere, nta gikangisho cyatuma tutavuga ko twabonye Imana muri 2022. Kandi n'uku kwa mbere, aya matariki tugezemo, kuri iyi tariki ya 15, muri iyi minsi 15 itambutse, nabwo twabonye Imana. Twarabyamye, tubyutse biremera. Abana bagiye ku mashuri ku mibare, ariko bagiyeyo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ubundi amabwiriza yo kuba mu mujyi wa Kigali we ntiwakabaye uwurimo, wakabaye waraciyeho, warasubiyeyo. Turebe abavukiye ibyaro, abantu bavukiye ibyaro gusa. Uzi ko ari benshi n'abashumba. Burya mwese muri abavantara, mwarawudufatanye. Njye mvukira hepfo aha mu Biryogotu, ariko mere nawe ni uw'i Butare mwana, mere ni uw'i Butare, viye nawe ni uwo muri Kamonyi. Dukomere Imana amashyi, tumushimire ko turi i Kigali. Icyo cyonyine nigeze nkivuga, ndavuga ngo kuba uri i Kigali ubwabyo watanga ituro ry'ishimwe. Twari umuntu ujya mu cyaro akiperezanta. Harya iri torero ryitwa ngo iki? Iyebe risengera i Nyarugenge, i Kigali, paruwasi ya Nyarugenge, sinzi n'aho ngaho, itorero Iyebe, imbere y'umurenge wa Nyarugenge, katikati mu murwa. Ariko yeee, ubwaryo ni ishimwe. Munsi yashize umushumba yandarikaga njyana iyo ngiyo, iyo ngiyo. None yandaritse avuga ati: "Ninjye tujya tuvugana, ubu ndi i Nyarugenge katikati mu murwa." Ndavuga ati: "Aho ndaza nirukanka tu." Uretse ko nakurenge njyayo, nta hantu najya, ahantu hose ndatarasa nkagerayo tu, upfa kuba umpamagariye kuvuga Yesu. Ariko amena, ko Imana ishimwe ko ku itariki 15 z'ukwa mbere 2023 kiwurimo. Uretse ko hari n'abandi n'ubundi byakomera bitakomera ntafite iyajya, byose kimwe. Ariko Imana ishimwe. Uzataha ubukwe bwo mu cyaro urebe MC ukuntu abavuga. Uruhande rw'iwabo w'umukwe baricara hano, urw'umugeni baricara ahangaha, ariko abaturitse i Kigali, karibu, karibu, karibu. Imyanya y'abaturitse i Kigali yo yateganye. Ariko barayajya we, imyanya y'abaturutse hehe? Kandi uwo nguwo bavugaga imyanya y'abavuye i Kigali atuye Kimisagara, aho bita Nyagakoki. Umubonye amanutse agiye marato guhaha, ariko ndacumbagira byo, ntimugire ngo nabyo ni fierté. Ntimuzi ko nakoze accident afatiyeho, ndi kumubona. Ubundi agize gute? Ariko yagera mu cyaro kangusuhuza mama, nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Twarasenganye no mubyeyi aranzi, narumye. Ngenda ukagira ngo ndaza imbere n'inyuma hose ari kimwe. None hari ubu naceceka bigakunda koko. Yeah! Fatira umuntu umwe mu kiganza. Ni akageste abavugabutumwa dukunda, ariko mbona iyo tugakoresheje mu gihe kimwe cyiza ntacyo bitwaye. Mufate di, ariko mwitegereze, umubwire ngo umwaka mushya, mubwire ngo Imana izaguhema amafaranga. Aho murasetsa, ongera umunyeganyeze, umubwire ngo Imana izaguha amafaranga muri uyu mwaka. Namenye ko ibibazo byacu byose igisubizo ni cash. Ukimufashe rero, ukimufashe, mubwire ngo Imana ishimwe kugihumeka. Ongera umubwire ngo Imana ishimwe kukigera mu nzu yayo. Dukomere Imana amashyi, tuganire. Imana ishimwe, igitaramo cyiza cyo gushima Imana. Se twashima Imana tubyina? Se twashima Imana dutanga amaturo? Bundi guhera ku itariki ya 1 kugeza kuri 30, ukwezi kwa mbere kugeza ku kwa 12, igiseke cyabura n'ikitabura n'icy'amashimwe. N'ubu tumaze kuyashyiramo. Se twashima Imana gute? Dawidi arandika muri Zaburi ye 143, umurongo wa 5 n'uwa 6, aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, ntekereza imirimo y'intoki zawe, ugirira inyota nk'igihugu kiruhijwe n'amapfa. Twashima Imana gute? Imana ikeneye ko tuyishima gute? Se ni ugutera haleluya z'umurambararo, haleluya, haleluya, hey! Ni ibyo Imana ikeneye. Dushima Imana twubaka insengero, dukora amadekora. Mbese Imana ikeneye ko tuyishima gute muri 2023? 2021 twarayishimye, 2022 turayishima, 95 turayishima kubw'akaga twari tuvuyemo. Yo, dushima Imana uko bwije n'uko bukeye. Niyo turyamye tukabyuka, tubyuka tuvuga ngo Mana ushimwe. Hari ababyutse ari paralysé, ariko ngenda byutse biremera. Uyu munsi wa none muri 2023, Imana ikeneye ko duhindura amashimwe. Imana ikeneye ko duhindura amashimwe. Uyu ni Dawidi. Benshi dushima Imana tuyibonera mu byo yamaze gukora, ariko Imana ikeneye ko tuyishima mu byo yakoze n'ibyo itarakora. Tuvuge ko Imana iracyari Imana, nabyo izabikora. Kugira ngo utere iyo ntambwe yo gushima Imana mu byo itarakora, nta handi bituruka, bituruka muri Yohana 15. Yesu aravuga ngo nuko mugende mwera imbuto, muba abigishwa banjye nyakuri. Ibyo ni byo byubahisha Data. Data akeneye ko twera imbuto. Ntabwo twavuga ngo turushe abatanze za disikuru zandikwa mu mateka. Ntabwo waririmba ngo urushe Celine Dion. Ntabwo wawukata ngo urushe Willy Ngoma, Koffi Olomide. Ntabwo, oya, oya, oya. Ntabwo wabyina ngo urushe intore, ntiwahamiriza. Ariko Imana ntiwabyina ngo ugeze aha Dawidi ngo umwitero uvemo. Ubyinnye ipantaro igatakara, twaguhugura, twaguhugura. Hari abatipe bavuye hano bari bambaye amaburuteri, mwayabonye? Ibaze icomotse iriya buruteri, sharahira ibyari umwuka twajya mu mubiri tu. Ariko ntabwo ari abinaha, nabo muri Kameruni, sibyo? Ariko haleluya, haleluya! Mbese muracyari? Twongere Yesu icyubahiro kubw'umugambi mwiza dufiteho. Dawidi yarabyinnye, umwitero uragwa, umugore we aramuseka, aravuga ngo: "Isekere iyankuye mu ishyamba, igakura so ari we databukwe ku ngoma, ikanyimika, iyo niyo ndi kubyinira, iyo niyo ndi kubyinira." Ndagira ngo duhindure uburyo bwo gushima Imana. Nyikiriza haleluya, sa nk'uzamura ikiganza, mbwirira Imana ngo: "Nshoboza kumenya ibyo ushaka." Nihuse ngera ku musozo. Yohana 15 umurongo w'8, twasanze umugani Yesu yaciye. Burya Yesu yajyaga aca imigani, ariko mu migani Yesu yacaga habaga harimo inyigisho, habaga harimo inyigisho. Kandi aya ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma. Yohana 12 kugeza 21 ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma. Mu magambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma rero, aganira n'abigishwa be. Kandi ndagira ngo mbibutse mbere y'uko nkomeza, muse nk'abankurikira, ndagira ngo mbibutse: iyo umuntu mukuru mu muryango yashiragamo umwuka, bakavuga ngo yashaje, cyangwa mu mvugo y'iki gihe y'abato yapfuye, abantu babaga baje kwitabara wo mu muryango wa bugufi barabazaga ngo: "Ese muzehe ashiramo umwuka, ninde bari bari kumwe?" Ukagira ngo ni impuhwe zo kumubwira ngo: "Paul, ihangane, warwaje muzehe, urupfu rwe rwarakuriye." Naho baragira ngo bamubaze ngo: "Ashiramo umwuka muzehe, ijambo rya nyuma yasize avuze ni irihe?" Mu yandi magambo, ijambo ry'umusaza, ry'umukuru mu muryango rya nyuma riba rifite agaciro muri uyu muryango witwa itorero. Rero muvuge ngo: "Kagira inkuru." Vieux wacu ari we Jesus. Ariko mwamvugiye ngo: "Vieux wacu ntacyo bitwa." Subiramo ngo: "Vieux wacu ari we Jesus, ajya kugenda yasize avuze." Mu yo yavuze yose rero harimo n'iri rivuga ngo: "Icyubahisha Data ni uko mwera iki? Imbuto, tukaba abigishwa be nyakuri." Ku murongo wa mbere nasomye ndanezerwa. Yavuze ngo: "Ndi umuzabibu w'ukuri, Data ni nyirawuhingira." Aka kajambo kitwa guhingira, umuntu ahingira icyo yamaze gutera. Uragenda ukagemura urugemwe muri pépinière, ukaza ukarutera, wamara kurutera ugakora umurimo wo kurusura, ukavomerera, ugatabura, umva, ugateraho umuti, ugashyiramo ifumbire mvaruganda, ugashyiraho imborera, ukabagarira icyo giti. Ibyo byose uri gukora nibyo byitwa guhingira. Ukaba wanatanga n'amafaranga bakubakaho urugo rw'utubariro kugira ngo rudakomeza kwangizwa n'abana bari gukina bacaho amababi ngo ni amafaranga. Faranga n'abana barayazi, muvuge ngo ni danger. N'abajya kuvoma, bantu mwavukiye mu byaro, mwibuke kera muvomesha indobo n'amasafuriya, murabyibutse? Mugaca amababi yo kuvika mu isafuriya ngo amazi atagira gute? Adacubangana. Ariya mashami muri guca, muri kwangiza igiti cya nyiracyo. Niyo mpamvu yemera agatanga amafaranga bakubakaho urugo. Ibyo byose arabikorera icyo giti kugira ngo azakiboneho umusaruro witwa imbuto. Kandi reka mbabwire icyanejeje, ariko hareruya! Ntabwo igiti kibwira nyir'igiti ngo: "Nkeneye ibi kugira ngo nere imbuto." Ahubwo nyir'igiti aritegereza, akareba ibyo igiti gikeneye, akabikora kitabimusabye. Bene Data duteraniye hano i Nyarugenge mu murwa hagati, niki Data atakoze? Wishyuye inzu bigoye, ariko urayishyura. Rwubatse ku manegeka, ariko uracyarurimo. Nyirambegeti ntararujyamo, Imana ishimwe ko atarakwinjirana. Turagusengera, ikomeze irurinde. Wohereza abana, abana twese twarabohereje. Hari uri kumwe n'umwana we ku ishuri, waba wamusigiye nde? Ni iki data atakoze? Ni iki data atakorera uza? Ni iki data atakoze uturindira abana Nyabihu, akabarindira Kayonza, akabarindira Rwagitima, akabarindira hariya? Wamwohereje wamusigiye nde? Si wagezeyo ukamusigaho, ukamuhereza diregiteri n'abarimu, ukavuga ati: "Imana ndabamusigiye, ariko unambereyo." Imana ishimwe ko data tubereye ku bana bacu. Hariya ndabona ari mu rubyiruko gusa, ntabwo arajya sogonderi. Reka nze hano. Ni iki data atakoze? Hariya umusiga yahurirayo n'umwana uvuye Itumba ku Mukoni, agahurirayo n'uvuye i Rubavu ku mazi cyangwa i Kayonza, akavuga ati: "Ntukabe umurezi wa mutipe Babiloni." Ubu seviye muri kumwe hano, ukajya kumva ukumva baraguhamagaye ngo ngwino usobanure ukuntu umwana yasimbutse ikigo kandi atarigeze ava mu rugo atagusabye uruhushya. Imana ishimwe turindira abana, munyemere tuyikomere amashyi. Imana ishimwe turindira abana n'abarumuna bacu. Hari igihe yajya kwiga kwita papa, akagaruka avuga ngo salama viye, wamugira ute? Agenda nka dendo. Tubabaye iki mwana wanjye? Ni icyuma viye. Dushimira Imana ikiturindiye uduhungu we, uduhungu twacu iracyaturinze. Imana ishimwe. Ntacyo data atakoreye umuzabibu w'umuryango wawe. Ni iki data atakoze? Imana ishimwe wa mugabo ko ukigera mu rugo bakakwita papa Kerema. Ubundi wagera mu rugo wa mubye wa ngo ni mukecuru, ahita bati Yohana we. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Utahana angahe se? Ntuba wakuyeho. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Nugera mu rugo ukumva umutware aravuze ati: "Mama Kerema," ujye uhita mbese ujya mu cyumba upfukama ahantu atari, ati: "Imana ushimwe ko nyitwa mama Kerema." Undi hari igihe umutware yava mu rugo akagaruka avuga ati: "Suza." Suza si ubwo wabigenza ute? Uhita wivumbura, ivumbura kivamvari nawe akwereka ko abishoboye. Ndagira ngo dushime Imana, ariko dukurura amashimwe atari ay'umunwa. Hari ibyo data yakoze. Ntabwo ibyo yakoze ari amamodoka gusa, ntabwo ibyo yakoze ari amazu gusa, ntabwo ibyo yakoze ari uko dufite menshi kuri beka. Hari icyo yakoreye ubugingo bwacu gikomeye muri uru rugendo. Yaduhaye amahoro yo mu mutima, niyo mpamvu turya akayihunga ikatubyibushya. Ntabwo mubyumvishe. Data yakoze ibikomeye, niyo mpamvu abana bacu bataratubaza ngo twababyariye iki. Abikubajije wasubiza iki? Uramwambika bodaboda, abandi bambara inkweto za 30 akanyurwa. Abandi barajya ku ishuri batwara ijana de poshe y'150,000, wowe ukamuhereza sekise y'amandazi, akakuzanira birote ya 7 ya mbere. Icyo data atakoze ni bandi batwara mare zifungurwa n'imibare, wowe ukamuhereza mare z'amabati hano zano mu Gakingo, kandi akaza afite umuhigo avuga ati: "Mama, nzaba dogiteri." Igihe warwariye asima, nijye uzavumbura umuti wa sima. Nta kibazo, ujye umutera morale, umubwire ngo: "Mwana wanjye, n'uwa sida uzawuvumbura." Byose kimwe. Ni iki data atakoze? Iki data atakoze? Wavomereye uyu muzabibu, yawukoreye icyo usabwa kuwukora, byose yarabikoze. Mana ishimwe. None harakubwira ngo rero sinkeneye kushimisha indirimbo n'umunwa gusa, sinkeneye kushimisha gutera za haleluya z'umurambara, sinkeneye kushimisha kurya danse, kuko ntiwarya danse ngo urushe Rose Muhando, ko nigeze mbona mutarukara, uretse kunyeganyega gake, ariko nabyo biraryoshye, urimo urabyumva. Ariko si ibyo Yesu akeneye gusa, kuko ibyo yakoze biraruta uwo muziki uri kurya, ibyo yakoze biraruta iryo jwi ryawe. Data akeneye kumwubahisha kwera imbuto, nicyo cyonyine ngo kimwubahishe aho yicaye mu ijuru, ngo ntagire isoni z'uko mwitwa abahungu be n'abakobwa, ngo iyo abonye imbuto zanyu mu bapagani. Yabonye imbuto zanyu mu batarakizwa, iyo abonye imbuto zanyu muri biriya bipangu mukodeshamo, iyo abonye imbuto zanyu aho mukorera, iyo abonye imbuto zanyu mu kagoroba k'ababyeyi aho mwateraniye, iyo abonye imbuto zanyu, ngo nicyo cyonyine kimwubahisha ari mu ijuru, ngo akanezerwa, ngo ntagire isoni zo kwitwa so, ngo namwe mukaba abahungu n'abakobwa. Data akeneye ko mwera iki? Imbuto. Ntabwo tuzera pome n'ibinyomoro, kandi naratangaye kuki atadusabye ibijumba, akadusaba imbuto. Kuki atadusabye amateke, akadusaba imbuto. Erega Yesu nawe arasobanutse, ibintu bikaza arabizi. Imbuto zirya bifite, ntabwo warya imbuto ukirira mu mibare, birashoboka se? Ubu warya pome ya 5 ngo nuko ngo muganga yikwandikiye ngo yoza mu nda. Ararararara. Pome ya se, imbuto zirya abagize gute? Batakirira pome ya 5. Ubu wafata ikinyomoro ngo muganga ngo yakinyandikiye ngo kigura 100, ukakimira wenyine ikinyomoro cy'100. Harimo ibishyimbo bya mituyu abana batatu na se na nyina barya. Ibishyimbo bya mituyu urabizi? Ni byarahageze i Nyarugenge, cyangwa muhigira muri uyu mujyi mukatarasa mukajya ku isi ya 9. Ni daje we! Yambarize ukwegera ngaho tuye n'ibishyimbo bya mituyu byarahageze, mumbarize twumve. Nari nzi ko i Nyarugenge ntabyo we. Ni daje ibishyimbo bya mituyu. Kandi agasafuriya gateka biriya bishyimbo bya mituyu gatandukanye n'isafuriya iteka inyama. Agasafuriya k'ibishyimbo bya mituyu kubera guhora ucuca umuhigamo isosi, kageraho kakamera nk'icyungo, kagacukurika. Ntiwagatereka ngo gahagarare, gahora gaceza. Ariko isafuriya y'inyama ihora irambuye. Kubera guhora ucucuma, ikimamiyo nacyo kiba cyarahongotse uruhande rumwe, ntumbaze aho kijya. Niba gishirira mu nda yacu tukimira usanga cyarahengamye. Buriya ni ibanga ry'abamama, twebwe abagabo turya, azi ko wasanga tukirya gake gake we. Hakaba hari ibintu umuntu aba yibutse. Inyanya zijyamo bazita ikimene. Azi ubwo wajya kugura itomati, itomati zirya ababosi. Ikimene cya 70, baba bati kiriya kimene gishyashya kirahari. Ubwo hari ikimene gishyashya ari kigize gute? Kandi ikimene niwirirwa utira icyuma biba byararangiye. Ni he muze ko kiba cyarahishwanyaguritse. Ariko amahoro Yesu yaduhaye, nasomye Bibiliya irambwira ngo abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari, igihe abandi barya itomati n'inyama nawe ari ikimene cy'inyanya n'ibishyimbo bya mitiyu, mu mutima uza. Uzaba ufite inzira zigana Isiyoni. No guteka akawungu uyiteka wibereye mu mavuta. Tugiye iwacu, muze singiza umuco, mushimira Imana, muyikomera amashyi. Ntacyo nyiri umuzabibu atakoreye uyu muzabibu, ntacyo atakoreye uyu muzabibu. Munyemere tuyishime uko ibishaka. Ntacyo Data atakoze, ntacyo Data atakoze. Aturinda twariye kawunga itariye, kuko ariya makara ntagahisha akawunga. Hoya, iriya kawunga urya, nkurikira wowe wicaye hano, iriya kawunga urya ntago iba ihiye. Kawunga barayiteka, bakayarurira mu ishashi, bakarambikamo imitumbatumba cyangwa utubaho, bakongera bagaterekamo, bagapfundikira, ikongera ikamara indi sahane, nayo ihishwa n'umwuka. Noneho urayisonga bugari, kuraho. Ese amakara ya turuwasi yahisha akawunga? Amakara ya turuwasi ari buteke kawunga, ateke imboga, dore ko imboga ziba zitaguye n'ubundi. Ibishyimbo bya miti biza bihiye, ushyushyaho amazi yo koza umwana, kandi ubwo ni ku makara ya turuwasi. Kugira ngo nayo ibyo byose abikore, bisaba ko uyaririmbira aba Yesu bishi, kuko ugiye mu kwivovota yashira bitarashya. Bisaba ko uhora muri morale. Twarakubiswe, wangiza ukambwira ngo singatanga ubuhamya. Kubera ikizi? None ubu mu rugo ni gazi, ariko aka ni agashya. Ndateka kuri gazi. Ntacyo Data atakoze, ntacyo Data atakoze, ntacyo Data atakoze. Muvandimwe wicaye aha, Data arashaka kumwubahisha. Ntakeneye kumwubaha, arabizi ko umukunda. Akeneye kumwubaha ukanamwubahisha, ariko kumwubaha utamwubahisha Data ntabikeneye. Data akeneye kumwubaha, ariko ukagira gute? Ukanamwubahisha. Nta kindi kimwubahisha, ni ukwera iki? Imbuto. Kuki atadusabye imyumbati, akadusaba imbuto? Kubera iki? Kuki atadusabye imyungu? Kuki atadusabye imboga zera aho ari hose imvura ikoze hasi? Nawe azi ibisobanutse. Akeneye ko twera imbuto. Ariko haleluya, twe rero ntabwo twera avoka cyangwa pome cyangwa ibinyomoro. Ariko nyiri ahangaha, nubwo imbuto zirya bifite, ujye wihangana urye voka. Ko icyo nkundira avoka, iza ku isoko ihenze, ariko uko umunsi ishana itakaze y'agaciro. Ntabwo mubyumvishe. Izigura turuwasa, wajya ejo ugasanga igeze kuri 2.5, wasubiraho ugasanga ku wundi munsi igeze kuri 200. Mbese ujye ucunga igeze kuri 5 uri kuyigure, ariko umwaka ntugashire utariye iki? Imbuto. Kandi icyo nyikundira, buriya avoka imwe irya famille yose, kuko iyo unyujijemo icyuma kabiri biyita biba ibisate bine, wazengurutsamo gatatu ibisate 8 bihita biboneka ako kanya. Icya papa, icya mama, icy'umukozi n'icy'abana n'abashyitsi baje. Ariko haleluya, gikiriza haleluya. Twebwe abakristo, abagenzi bajya mu ijuru, njye nawe twicaye hano nonaha, imbuto twera zanditse mu Bagalatiya 5:22: urukundo, ibyishimo, amahoro, kugwa neza. Ngo ibimeze gutyo byose, izo mbuto uko ari 9, nta mategeko agira gute? Abihana. Data akeneye ko tumwubahisha kwera izo mbuto, niyo mashimwe akeneye. Akeneye ko tugira urukundo. 23. Umva ishimwe Data akeneye ko tujya. Hariya muntu ujya watura, ukumva aravuze ngo: "Mana, imbabarire urukundo rucyo." Ufite inusu, tugusengera Imana yongereho irobo, wenda ugire nusu robo. Nta rukundo ruke rubaho. Icyo cyaha ndacyejeje, ntabwo kibaho. Numva umuntu ucyatura, uzamubwira ngo: "Pasiteri Theogene aracyejeje urukundo ruke." Ntabwo, ahubwo urukundo ruriho kandi rwinshi. Ahubwo ikibazo, urukundo ruriho ni urwo mu nzego. Dukundana mu nzego: umumotari ku mumotari, umuyaya ku muyaya, licencié kuri licencié, umuyede ku mufundi, ku muzunguzayi akundana n'umuzunguzayi, araza kumurabura, amubwire ko umufuka wa karoti wamanutse, agaruke ku gatigito. Umumotari ejo azarobeshwa. Ariko Imana yari ikeneye ko dukundana rwa rukundo rutarobanura ku butoni. Ndabyemera, akazi ukora n'umwanya Imana yagushyizemo, hari icyubahiro ugombwa mu kazi. Kukugeraho biragoye, ca kuri nuze no kuri nuze, aka n'igihe bambaye rendez-vous ngo uzaze ejo. Ibyo biremewe. Bibiliya iravuga ngo abo kubaha tugira gute? Ariko nitugera ku rusengero, mu materaniro y'abera, nusohoka urumva ntuza we, ariko ntabwo ari uwa hano, ni uwo muri Argentine. Mvuga wa muntu uza wo muri Argentine. Nugera ku rusengero ukabona wa muyaye, umuyihobere mu izina rya Yesu. Natahaye baba we, aravuga ati: "Amen, yari yambwiye ko nzasuhuzanya n'abakomeye." Mana ikeneye ko dukundana rwa rukundo rutarobanura ku Uzakomerera Kacyiru, no mu rusengero ukomere. Ariko ntabwo ari Kacyiru iriya mvuga, niyo muri Kameruni. Ariko uzakomerera mu ntuze muri wakwibutse iyo wavuye mbere yo. Hari umusore ugera i Kigali akayifata ku mibare, akaza ntawe aje kureba, yaje kuri lifuti ya Daihatsu, yagiye gupakira amakara iwabo fuso, bamugezaho rwose akamubwira ati: "Kigali wayinjiye mwana." Akavamo akareba nka nuza, mbese akabonye Filipo kwa Antoine, agahita amwomeka ati: "Na uri iwacu, wowe uri ndetse ndi uwo kwa Karori ye. Ese ni wowe wa muhungu wa Karori?" Ati: "Tutahe rero." Wagera mu rugo ugasanga ni ukugangika, kuko abaryama bari iyo bari, abandi ni ugukusha. Nose waryama kuri simple ukambwira ko uryamye, wakwigira imbere ngo ukaba ugeze kuri saventi, ntabwo waho uba uryamye. Hari igitanda ugera imbere ugasenga ngo: "Mana, mpishurire uko ndyama, ntaryama acuramye cyangwa nyine mbese utarya ku mutwe no ku maguru hose kingana." Ntiwabimenya kuko nturakibona. Hari igitanda ugera imbere ugahita uyatangira bati: "Imana, ubu sindyama gutya, ni gutya, ni gutya, ndi bucurame tu, fasha amenye uko ndya." Kandi ni ugukusha, ndugu wangu. N'abantu bahindukira, umwe agakomanga undi imbere yo guhindukira, yamukomanga akamenya ko vi yavuze ngo duhindukire, mwese muhindukirira icyarimwe. Kandi ubwo n'umwana mutwara mu gatuza gikomando, ubwo mukaha murahindukiye. Umwana w'umusore umujya akawinjira ku mibare, akagira amahirwe akabonana n'uw'iwabo, akaba aramucumbikiye. Yamara kumucumbikira, mu gitondo akamukubita igitunda, agafata ipiki ngo tujye ku ndege, akagira ngo ahise amujya kumutembereza i Kanombe. Ateye amapiki se, ati: "Ni indege tugiyeho." Agasanga ni ukwirirwa utegereje uwo batavuganye. Wari bwabone ku ndege buri muntu ahagarara areba muri sens itari iy'undi? Muvuge ngo ku ndege ni danger. Uzi guhagarara utegereje uwo mutavuganye? Kandi nibo ba mbere bakorera ku gihe, saa 11 baba bahageze. Bakunda umurimo kandi udahari. Naratangaye, njye ibintu byose njya nkunda kubicunga, njya nzindukirayo ntawe ubaseka. Ku ndege kandi ko iminota ishira bo niko batakaza ibyiringiro. 12:30 abatangiye gukura, 1:00 batangira kuganira, 2:00 noneho baricara, bya bitebo byose ukabona biregetse. Ubwo baba bakuye hato igipari cyo ku ndege kiba kiryoshye. Uyu mwana akavuga ati ko rero nta n'ibijumba negetse mu nguni cyangwa ndi bwotse, ubu Kigali ndayifata. Imana ikamugirira neza kubw'imbabazi zayo, ikavomerera umuzabibu, ejo ikamucira inzira, akazamuka gake gake, ko n'ubundi wabo yatwikaga amakara, ibanga ry'amakara riza agahera ku mufuka w'amakara, imodokari ziyazana n'ubundi zapakiraga iwabo zigatangira kumuha dovize, akabagiza idepo y'amakara, ejo agakubitamo amajyani n'umunyu, nibyo bibanza muri iyo botike ku muryango, agafata undi muryango agashyiramo botike, akabaguza akamoto cyangwa akavatiri ka gikumi, ejo akahita agura bibiliya ya 12 ya 6 ntiyayiteza, akahita agura congo bita ngo ibyiza biri imbere. Murayizi, genda gake gake. Kandi ubwo ni nkasuye muri roturu zavuye kuri poze kera, ariko kubera igikomere ntiwamubwiriye icyo gihe ngo ayemere, kubera igikomere yakomerekejwe na Filipo w'iwabo atashye yambaye niyo ahera, akahita agura congo yitwa ngo ibyiza biri imbere. Kandi niyo aje gutura aza gutura nyuma, ntabwo yaza mbere. Aza bibiliya yitwaye ku mutima gake gake na congo. Uzi icyo bivuga? Umugina arawufashe mwana, abakandagira akumva arawunyega, yamara gushyiramo agahita asuhuza n'abayobozi. Umva ntuza we, Imana ikeneye ko tuyubahisha kwera iki? Imbuto. Imana ishimwe, ikeneye ko twera urubuto rw'urukundo, kunda rutarobanura ku butoni, dukundane, dukundane abantu b'Imana. Mama Rudomu ararwaza umwana akaza tumubaza ngo wabagahe? Nene nararwaje umwana kutadupipye, yabuze n'ay'amajyani ngo arabona ya pipe. Ariko mama Gisubizo, nawe umva iryo zina mama Reponse, ubundi ni izina wita cyangwa ugomba kwita waramaze gutabarwa, mama Reponse. Ariko hari igihe uryita ubyihanurira utaratabarwa, uretse ko niyo warimwita ugitagangaye ntawe uzarikwitirira. Uzagiye korera agataro tuvuga ati mugore wa gata, ukagira ngo niko kagushatse, ariko nugera mu rugo bazakwita mama Reponse. Aho uhijya rero ntitutakwita mama Reponse, si uko tuyobewe ko ufite umwana witwa Reponse, ahubwo turakwitira izina rihuye n'igihe urimo. Iyo uri mu gihe wemera kukiyoboka, iyo utakiyobotse kirakuvuna. Wemera gusa n'igihe urimo. Yewe muntu uri hano, niba uri umushomeri emera ko uri umushomeri, niba ukuze utararongorwa emera ko ukuze, nutabyemera uravunika. Nyurwa nabyo kukuze, ko ntacyo utakoze, wambaye indende wambara n'ingufi ukuraho, wapfungiye shinya hano yigarura hano, ishinya ni shinyo byaranze, washokoje umanura urazamura, urimaka ibishyira akadomo hano kandi hano byaranze. Ubwo rero nkugiriye Imana, nkugiriye inama, cungira muri Yesaya 57, kuko umwami Imana aza cungira ako karago, cungira hehe? Ku karago. Ako mwamvuge ngo amen. Mbese ndakoshejera? Ntabwo ari abakobwa ba hano ndi kuvuga, ndimo ndavuga abo muri Argentine. Murimo bacungire he ku karago, kandi byaranze. Urumva ngira mbajya ati we cungira mu y'ibiri n'ay'itatu byose kimwe, uterane irya mbere n'irya kabiri ryiyongeze. Ubundi se urasohoka hanze hari ukikwaka nimero? Ndi nkawe naguma kuri iyo ntebe ngafatiraho n'irya kabiri nkahita nditanga, mvuga ati: "Imana, ntinze imbere yawe, mwakura unkize uyu mwana." Namwe nanjye kuvuga ngo namwe mwa bahungu mwe, ndavuga ba bandi bo mu Buhinde, bari abahungu bo mu Buhinde, fatiraho. Warize wabuze akazi, inkwano izava he? Warakoze barakwambura, irava he? Uvuge ngo ni danger kudasenga. Abahungu bo mu zantu bacungira ni muri Luka, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rigire gute, nihacungira. Ese Patrick, ko tubona ukuze, nta jambo Imana ivuga ngo? Ntabwo ari uwa hano, ni uwo muri Amerika ndi kuvuga. Jean Paul, umva rudomoro we, ko tubona wakuzana watuzana, nta jambo Imana ivuga ngo rigira gute, rihere. Umva yewe, twisengera Imana, ariko nyeganyereza ukwegera umubwire ngo Imana yashaka ko twera iki? Imbuto. Sibyo baririmbyi? Mwaririmbye neza papa. Imana yashaka ko tuyubahisha, tuyubahishe muri cya gipangu, tuyubahishe muri karitsiye. Rero uriya niwe twarasenganye. Abantu twababaranye Imana itaratabara, mwihangane, namwe izabatabara. Beza yahereye kuri nge, mama yahereye kuri nge kugira ngo yongere basubizemo. Iherutse kuntabara ariko narakubiswe. Utabona aka kabiri ukagira ngo nibwo byaje kera, nibwo bikiza, nibwo bikiza. Ntangiye kurya ejo bundi muri 2021, nibwo ntangiye kurya saa sita na nijoro, nibwo bikirumva. Mbese no kuvuga simvuga nk'abashumba, ndavuga mfatiraho mbese. Ntabwo ndatangira kuvuga ati haleluya, reka ntabwo byavamo, ndavuga njye nibwo bikiza, nibwo bikiza. Mbese mba njye nisiganirwa n'iminota nyine kugira ngo ndebe ko nakora amaka, nibwo bakimpa umwanya. Ko mutantumiye kera se? Maze imyaka 8 ndi pasiteri, ko mutari mwarantumiye? Rero iminota bamaye mvuga mbese njye ncuranywa ngo ndebe ko nafatira. Ariko haleluya badisi, komera we wicaye muri iri teraniro, iri ngiri, iri teraniro wicayemo, niba waravuganye n'Imana nkaba nguhagaze imbere, usubizwemo imbaraga. Ndi umugabo wo guhamya ko Imana ivuga igaso. Icyakoze iyo iri kuvuga nawe wibaza ibyo ivuga. Ibi bintu bizaza niba ariyo yavuze. Ubu muzi ko mu modokari ziparitse hariya hanze nanjye harimo iyanjye. Ngenda muri Karina E, ariko nayise vewiti. Ibintu Yesu yaguhaye ubyita amazina iyo byazanywe na Yesu. Karina E yanjye nayise vewiti. Ngenda mpindura vitesse. Mfite igipangu Imana yampaye, ubu nakise isanzure. Kubera ukuntu ari kinini, gifite jardin. Imana yampaye uruzu rurimo para. Nagiye kwigisha muri Foursquare kuri uriya mushumba witwa Masengo, muramuzi. Amakaro nyasasa mu nzu, ambana menshi no muri jardin nyashyiramo. Ndi umwe mu bapasiteri bafite amakaro muri jardin muri iki gihugu. Naza ndi nk'uwa 10 mbese aho ngaho. Abafundi barambwira ngo nyasubize, ngo bampe amafaranga, bari kuyampa, ariko none naravuze ngo Yesu yayampaye, muyasase no muri jardin, mbese mukore ibintu by'amadécoration y'amajardin muri jardin. Ni mukindo. Iyo nzu ifite imiryango nk'imwe yo kuri banki igenda ku mapine. Irimo amatara, arimo umuziki, urasura ukajya wumva ibintu by'ibigoma. Mbese ibi bigoma biri hehera? Biri muri plafond aho ngaho. Yabikoreye Teujene wari mayibobo Nyabugogo, nawe yabikora. Nta kindi Imana ibimukoreye, iragira ngo ikomeze abagenzi bajya mu ijuru bari barimo bijujuta. Ikeneye gusa ko tuyubahisha tukera iki? Imbuto. Ko naratse avance sur salaire, ngura ikibanza nk'abagabo. Cya kibanza naguze nacyo bari bataraca imihanda, baciye imihanda banyuramo hagati. Shuu! Nta cyaha leta yakoze, ntacyo, n'ibikorwa rusange, ko si njye njyenyine. Shu, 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 shu. Nanjye mu cyajya shu, baranyuzemo hagati, nacyo kiba kiraraburije. Bampemba, banki igakataho ayayo, nkasigana 65. Abakorana n'amabanki murumva ntarahembwaga menshi, kugira ngo bakure avance sur salaire mpembwe 65. Niyo 65 nakwishyura inzu 50, hagahita hasigara 15. Ngo fata 15 biryemo ukwezi kose, ubitegemo. Uretse ko icyo gihe njye noroshye ibintu, nitegeraga igare. Uzi kubona pasiteri w'i Kigali ku igare na karuvati, shu shu! Noneho ukajya worohereza umunyonzi, burya iyo ugeze ahazamuka, aho rigiye niho ujya, karuvati nayo shushu. Twarashize. None wantumira icyangugu he? Nze kuntumira icyangugu ngo bantegere indege, ndababwira ati: "Oya, nzaza n'imodoka yanjye." Ntuzagera unaho unaniwe, mfite umushoferi untwara. Ariko aka ni agashyano. Marine mwana, marine yajya koko. Marine ya na madamu afite imutwara. Ubu abakozi mu rugo nanjye mfite, ngo urera umwana, ngo abashinzwe abana, ngo guteka, ngo amasuku. Ariko aka ni agashya. Ibyo byose Imana yankoreye n'ubu ntarangiza kuvuga muri aka kanya, ntarangiza no gusobanura muri aka kanya. Ejo bundi kuri Noheli nicaye na madamu, dusanga niyo Noheli ya mbere na bonani igiye kuba turi mu gipangu cyacu cya miliyoni 100, banza zimaze no kurenga, cyubatse ku butaka bwa metero kare 997, habura 3 ngo zibe hegitari. Cyangwa ndagifite hano muri telefone, umbwire nyikwereke cy'ubutaka. Turimo gutembera muri jardin, harimo n'utuyira tw'abanyamaguru. Portail yo ku muryango barambwiye ngo igira metero 3, ngenda ndababwira ati: "Muhitemo kuba mugire 6." Ukuntu umuzamu ayisunika, nanditsemo ngo inzahuke mu gipangu kuri iyo portail zanata Inzahuke Teujene. Ibintu Yesu yaguhaye ubyita amazina, nta manyanga birimo, nta umuntu nta n'igiceri cyata. Iriya modoka nayiguriwe n'abantu ejo bundi. ADEPR muzi ko yagabanyije abakozi, ntimubizi? Yahereye ku batarize. Sinize rero, nanjye ncaho, muvuga ngo pyu, imperaho. Njye ntabwo nize, ni atandatu abanza ya mbere ya jenoside. Jenoside yakorewe Abatutsi muri 94 yarangiye nta miryango n'umwe mfite, bose barapfuye, barashira, sigara ndi njyenyine ku gisekuru cyo kwa data Dionise Kanyebinda mu Gacurabwenge, sigana na shangazi, sinongera kubona uko njya kwiga. Mahirwe rero make, bagabanyije abakozi bahereye ku batarize, nanjye ncaho. Nta cyaha bakoze, sinize, bamara imerekeza ndigendera. Ngiye kumva numva telefone irampamagaye, ndayitaba ngo alo, nditaba, ugira konte muri BK? Ndikiriza, arambwira ngo yinyoherereze. Ndavuga kubundi nta kiriho, ngo aranyesikoroka n'ubundi, reka nyimwohereze, n'ubundi ni 00 ziriho. Nyimara kuyimuha, mu minota nka 15 mbona message ya miliyoni 7 kuri BK. Akubwo wakomeye Imana amashyi koko. Ndagusengeye muri uyu mwaka, Imana ikumpera akamessage, Imana iguhe message. Hari message ubona ukajya uhanagura mu maso, ugasubiramo amazeru, ukavuga se aya mazeru niyo, cyangwa ukongera n'urumuri kandi ari ku manywa. Barambwira, mbasanga mu mujyi, barambwira ngo pasite turagukunda, igihe twari ducitse intege ubuhamya bwawe bwadushubizemo imbaraga, igihe twari tunaniwe twarakomeye dukomeza urugendo, igihe ibikomere byari bitwishe watwigishije ibikomere ko bikira, ariko hari n'ibidakira twarasobanukiwe. Ku bamenye Imana ibyo bidakira, Umwuka Wera araza akakwigisha uko ubana nabyo. Hari ibikomere bikira n'ibidakira. Uwakwirukanishije ku kazi iyo ubonye akandi icyo kirakira, uwagusohoye mu nzu iyo ubonye iyawe icyo kirakira, utabyara iyo abonye umwana nyuma y'imyaka 50 icyo gikomere kirakira cy'uko atabyaye. Ariko igikomere cya jenoside ni amateka umuntu abana nayo. Ubu mbyaye kane ntawe urampemba. N'abampembye ejo bundi ku mwana wa kane nibwo abantu baje ngo kunyomora igikomere ngo cyo kudahembwa, ariko urampemba nturi data. Ntawe ngira nereka abana, ndabereka ndetse ninza nkabakuzanira, ariko nturi papa, uri Gasongo se, uri Theoneste, nkureja Theoneste, data nuko yitwaga. Ejo bundi twicaye muri salo, umwana wanjye w'imfura yarambajije ngo ariko daddy wawe abahe? Wenda ntabwo mubyumvisha abakuru. Yarambajije mu mvugo tuzi twese, ariko we niyo yakoresheje nyine ibyo biga mu mashuri ngo ni Icyongereza. We yaravuze ngo ariko papa, mu mvugo mbese ngo we papa wawe abahe? Si ubwo ndamusubiza ngo iki? Ndamubwira ko yapfuye, nimubwira ko yapfuye arambaza urupfu yapfuye. Byabaye ngombwa ko mubwira ngo yagize gute, yarishwe. Biratandukanye. Papa wawe nawe uri imfubyi ingenzi yanjye ndabyemera, ariko so yararwaye arapfa, akora agisida arapfa, izabukuru zaramujyanye yarapfuye, ariko njye yarishwe. Kandi icyo ni igisubizo mpanganye nacyo, ndi gusubiza umwana w'imfura. Hari batatu inyuma ye nabo ntegereje kuzasubiza. Bivuga ngo njye nari nzi ko nakize byarangiye, noneho ntangiye kujombwa n'abana banjye bambaza aho sekuru wabo ari. Ariko ku bamenye Imana, Umwuka Wera araza akakwigisha uko ubana nabyo. Kandi umukristo wanjye wese nkunda gusabana n'abakristo, n'umukristo wanjye nkunda gusabana nabo cyane, ahantu hose nyoboye sabana n'abakristo mba nyoboye. Kristo wese baje guhemba asaba ko muzira muri fente mu birori. Oh pasiteri barampemba uyu munsi, yo kwa muzehe baraza, uze kandi uzane na mama pasiteri. Ndamufata akaboko tujyeyo. Biriya bagiye gukorera uriya mubyeyi baje guhemba, kumuhekesha umwana, Kumucanira buje bakayimuha, kumufungurira umutaka bakamutwikiriza umwana, ibyo bari kumukorera bamutegesha igitambaro cyangwa urugore bitewe n'umuco. Umugore wanjye batwise kimwe amezi 9 ntawe urabimukorera. Icyo ni igikomere umuntu abana nacyo. Dushimira Yera yaduhaye umwuka wera uza akabitsikamira, tugakomera, tugakomeza urugendo. Bavandimwe barambwira ngo watwigishije kubana n'ibikomere, ubu turi abagenzi bajya mu ijoro. Watwigishije kubabarira, twari twarananiwe kubabarira abatwiciye. Twamenye ko akazi kahagaze, umushahara wahagaze mu itorero, ariko message ubonye ya miliyoni 7. Turi hano turi batatu, bari abagabo babiri n'umudamu umwe ukiri umujene marié. Turi hano turi batatu, turi kumwe n'abandi benshi utazi, badutumye ngo tukubwire ngo ayo mafaranga nayo kugura imodoka kugira ngo abana bacu batazicwa n'inzara. Turabizi uri umushoferi, genda ukore tagisi. Ku mutima ndavuga ati muyimenye igure niko nivugire ubutumwa. None ubu nyikatamo ndi kuvuga Yesu. Mana ikoresha abantu batangira kunyubakira. Umuntu akajya ambwira ngo mukozi Imana amenye ko watangiye kubaka, waje nkaguha sima. Mukozi Imana amenye ko watangiye kubaka, ngwino nguhe ibyuma by'amafera. Mukozi Imana wari bwabona aho umuntu tuwambabari ukaza nkaguha si ubwo uramubabarira cyangwa iyi tujyayo. Abantu bampaye ibintu nanjye ubwoba buranyishe, nkajya niyeza mvuga ati ejo irantwara tu, ariko nasanze itagiye kuntwara, ahubwo iragira ngo tuvuge imirimo y'Imana, abantu basubizwe n'iki mbara. Umuntu akaguha sima atari imifuka 10 cyangwa 20, akabaza Daihatsu kumwe ziba ziri ku madepo hariya y'amasima, ngo harya upakira toni zingahe? 3.5. Ngo genda hariya mu gikari kuri stock bagupakiriremo sima zihuye na toni 3.5. Umuntu akaguha sima mu matoni, inzu irinze yuzura. Nagiye gukoresha amabati aho bita kwa Rudomoro hariya Nyacyonga kuri rwa ruganda, mfite ngiye kwikoreshereza yasanzwe y'umutuku, ariko ariya y'umweru y'umutuku nimuyabona. Ngezeyo nyiri uruganda aranezerwa biramurenga ngo bagukorere dimake, anyongereho 1,700,000 kuyo nayo najyana. Ubu muri karitsiye ninjye ushakaje dimake. Imana irabikora. Reka mbabwire muri iri teraniro, Imana yomora ibikomere, ikomora n'ibikomere by'ibirarane. Bimbwire nk'abantu nka batatu ngo uyu mwaka Imana izakomora ibikomere by'ibirarane. Dusenga Imana, dusenga Imana. Oya, munyeganyeze umubwire ngo Imana izakomora ibikomere by'ibirarane. Ongera umumbwire ngo irashaka kuyubahisha wera imbuto mu izina rya Yesu, amen. Ariko turasenga twicaye cyangwa duhagurutse, twibwire dushoboze kwera imbuto. Imana ishimwe, Imana irabikoze, nanjye ndayishima. Muri iki giterane cyo gushima Imana, nanjye yumve ko nyishimye, ntanze ituro ryo kuyishima, mvuga ngo Mana shoboza njye kwera imbuto, duhige uwo muhigo. Ibyo byose Imana imaze kubikora. Mbabwire indi nkuru nziza se, muvuge ngo kagira inkuru, dore ko nzi kuyabara ariko meza akijijwe. Ejo bundi numva umushumba wacu mukuru w'itorero atumye uw'ururembo arampamagara ngo ufite ibaruwa yawe hano hepfo i Nyarugenge. Ndaza ndayakira, hamwe ati rero itorero ryagutekerejeho, wongeye usubira mu kazi. Ubu nasubiye mu kazi, ndi pasiteri uhembwa muri ADP, uri mu kazi we. Ubu mbarizwa muri paruwasi ya Muhima, itorero rya Kamuhoza. Nanjye ubu niho nkorera umurimo w'Imana, nkaba mba mu ishami ryo kurwanya ibiyobyabwenge. Ubwo ahantu hari ibiterane byose byo hanze, mu rubyiruko, mu mashuri, mu bigo ngororamuco, nanjye ni inshingano zo kubwira ababinywa ngo mubireke. Yashoboje kubireka, namwe yabashoboza mukabireka. Imana ibampera umugisha mwinshi mu izina rya Yesu, amen. Turi kumwe, tuzongera tugaruke, ariko iki giterane munyemerere twubahishe Data, tumwubahishe kwera iki? Imbuto kandi nyinshi. Duse nk'abahumiriza gato, twitekerezeho. Sabe umushumba yigire hino aze kumfasha gusenga Imana. Iyo duhumirije, ntaho muri Bibiliya wabisanga, ariko ni umuco mwiza wabizera. Twinjira mu cyumba cy'imitima yacu, tukitekerezaho. Cya gihe cyo kwera urubuto rwo kwihangana, warihanganye? Cya gihe cyo kwera urubuto rwo gukiranuka, warakiranutse? Cya gihe cyo kwera urubuto rwo kubabarira, warababariye? Cya gihe cyo kwera urubuto rw'ibyishimo, wagaragaje umunezero imbere y'abakurakaje? Cya gihe cyo kwera urubuto rw'urukundo, wagaragaje gukunda bagenzi bawe utarobanuye ku butoni? Bwira Data mu mutima wawe ngo: "Mana, shoboza kwera imbuto." Icyo nicyo Data ashaka. Kuririmba twaririmba, kubwiriza twabwiriza, gucuranga twacuranga, gutanga amaturo twayatanga, kubaka insengero no kuzidekora twabikora, twasura abarwayi kwa muganga n'abari muri gereza. Ariko Kirisita ajya kujya mu ijuru aravuga ngo: "Mbahishurire icyubahisha Data, nuko mugenda mukera imbuto." Imana ibashoboze kwera imbuto. Uri muri iri teraniro utarakizwa, utarakira Yesu n'Umukiza mu bugingo bwawe, ariko wazamuye ikiganza muri iki gitaramo cyo gushima Imana, tukakubwirira Yesu. Wowe utarakizwa, ndashaka umuntu utarakizwa aba ari uzamura ikiganza, arimo ngo tumusengere, arimo ngo tumusengere. Utarakira Yesu Kirisito nk'Umwami, bakuraritse uza muri iki giterane, zamura ikiganza tugusengere. Ndabona twese turi abakirisito. Tuzamura ibiganza, tubwire Kirisito ngo: "Dushoboze kwera imbuto aho twananiriwe." Karibu kudusengera.